Ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe udahwema kubana n'umuco wacu TV hamwe na Radio Television Nuru ya Mashariki. Turi ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 2024 tuje makuru yo mu Kinyarwanda. Ngende umushakamba Maurice ndi kumwe na mugenzi wanjye Sentama. Sentama uramahoro? Muramahoro bwana mushakamba mwiriwe neze. Yego twirirwa nyamahoro. Yego tuje rero mu makuru, reka tudatinze tugaruke ku ngingo z'amakuru. Isake ihiriwe imirwano hariya mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ikindi tuza kuganiraho ni ukurebera hamwe ingingo ivuga ngo Lourenco yaganiriye na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na Tshisekedi wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ingingo ya gatatu, ingabo za MONUSCO zikomoka mu Buhinde zaba ziri Kicanga. Yego biri kuvugwa. Ingingo ya kane, umwuzure i Kinshasa mu murwa mukuru wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo urimo gucibira. Ikindi rero tukiza guheruka ni uruzinduko rwa Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden azagirira muri Afurika muri Angola, igihugu cya Angola mu mpera z'uyu mwaka. Yego. Reka tudatinze bwana Mushakamba tutangira amakuru yacu. Isake hiriwe imirwano bwana Mushakamba, ariko ngo ntabwo byari byoroshye pe. Byoroshye, FARDC yatakaje mbuganye mu kanya gato gashize n'imboni ya radio televiziyo Nuru ya Mashariki iri mu mujyi wa Goma. Ambwira uburyo ambulance zirimo zicicikana zitwara imirambo bwana Mushakamba pe. FARDC yatakaje kandi ni imirwano yatangiye nyuma ya saa sita, yatangiye mu masaha y'isaa 8 aho FARDC n'abandi bafatanya bagize batya bati tuzamuke dufungure umuhanda. Barabyaduka bikoza hariya Rutobogo. Abantu baribuka ko ubushize twababwiye ko M23 yafashe kariya gace ka Sake, ariko ntabwo ijya kunda kwicara hariya hasi mu kibaya ahubwo yongera ikisubirira mu misozi. Yisubiye ruguru rero mu misozi bagira ngo yahavuye bakagenda bagiye kuhafata. Aho rero niho bagirira ibyago. Uyu munsi rero bakaba bazamutse bagana hariya ahitwa ku makawa wa Rutobogo, ariko ku makawa ngira ntabwo bahageze. Bafashe iriya nzira yo ku makawa bwana Mushakamba, byababereye bibi ngira ngo nawe wabikurikiranye. Bapfushije abasirikare benshi tutarabasha kumenya n'umubare, ariko harimo n'abasirikare bakuru. Nibyo bwana Sentama, bagabye igitero bageraga muri 250, urumva bari benshi bihagije. Barangije binjira mu bice mu venture irimo, ariko kubera sharing zimaze iminsi n'imirwano ihamaze iminsi, bagira abantu babaha amakuru rero batamenyereye iby'igisirikare, batazi n'amayeri ya gisirikare, bakabeshya ko mu venture yaba yasubiye inyuma. Nuko byaje kugenda rero barinjira bumva ko bagiye gukubita mu venture, cyane ko bumvaga guhasigaye abaye mu venture bake, ariko bisanga baguye mu menyo ya Ruamba maze bahatwa umuriro ukomeye cyane. M23 yabaretse bayinjiramo neza, ubundi bamaze kugera muri target neza, ubundi bahata umuriro. Nuko byagenze birumvikana, nawe urumva abantu baguye muri ambush imeze gutyo, hapfuye benshi nubwo umubare utarajya hanze, ariko hapfuye benshi bashobora kuba batari munsi y'ijana bwana Sentama. Na Mushakamba ngo ntabwo byari byoroshye. Birakunze abimbwiye nijoro ko zari zigitunda imirambo y'abasirikare ba FARDC n'abandi bafatanyije bwana Mushakamba. Ariko Sake iranze ibaye rumaranga. Sake yabaye rumarangabo neza neza, ijana ku ijana, usibye no kuba rumarangabo yabaye na mubambiro. Yabaye aho babambirwa rwose abasadeka ba FARDC, aba wazarendo n'abandi batandukanye, kuko ariko nano nibo babyitera kubera abayobozi babo banze kuva ku izima, kandi abo barwana nabo ni abahanga, nabo iya Sake barayibateze, nubwo batabibona barayibateze. Rero bagomba
igomba kugabanya imbaraga z'umwanzi w'intare za sarambwe birumvikana iriya sake igomba guha intare ibikoresho iriya sake igomba kungukira intare za sarambwe ku buryo bwose bushoboka rero nibemere bawote nibo bawucanye yego urakoze bwana mushakamba reka tujye ku ngingo ya kabiri ingingo iyo twumvise ko Perezida Lorenzo wa Angola yavugishije Perezida w'u Rwanda akavugisha wa Congo nta kindi duhita tubihuza tubihuza n'ibiganiro bya Rwanda bwana Mushakamba tukanabihuza n'ikibazo kiri hagati ya Repubulika y'u Rwanda na demokarasi ya Congo bwana Mushakamba byaba bimeze bite nibyo habayeho ibiganiro ariko ni ibiganiro bitari cyangwa bitari bihuje abantu batatu nubwo birimo abantu batatu ni ibiganiro byakoreshejwe telefone aho Perezida wa Angola Lorenzo yafashe telefone ahamagara Perezida w'u Rwanda baganira ku bibazo byo mu karere ku bibazo by'umutekano muke uri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ku biganiro bimaze iminsi bihuza abaminisitiri nyuma y'ibyo nanone arongera aganiriza kandi Perezida Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo baraganira urebye nta kindi baganiraga kidasanzwe ni kugira ngo barebe ko hari icyakorwa ku byemejwe nubwo bigoye bitewe n'imvugo zituruka i Kinshasa ngira ngo nyuma ya Minisitiri w'Intebe watangaje ngo u Rwanda rwemeye gukura ingabo 400 noneho umwe mu bakomeye muri mu Nteko Ishinga Amategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo we yagize gutya arabihuhura aho kugira noneho nk'uko havugwaga 400 we noneho arabitumbagiza abigeza mu 2020 bwana Sentama ni ibintu bigaragaza ko imbaraga Lorenzo ari gushyiramo bazazica intege usibye no gucika intege Congo izagenda imurerega kugeza igihe azacika intege cyangwa akabivamo burundu ngira ngo na minisitiri w'ububanyi n'amahanga umwe mu bari muri ibyo biganiro yatangaje ko ngo bizamara igihe kinini kubiha igihe kinini kubitega iminsi nuko azi neza icyo yavuganye na Sebuja cyuko bagomba kwitwara mu byo basinye bwana Sentama watangaje ayo magambo ko ari 2020 u Rwanda rwemeye gukura muri Congo n'uwitwa André Mbata akaba ari perezida wa komisiyo ya politike na n'ubutabera cyangwa ubucamanza muri Assemblée Nationale ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo urumva ntabwo byoroshye kuba izi mvugo zica kuri televiziyo y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo kandi zigatangazwa n'abakomeye i Kinshasa yego bwana Mushakamba ibise urabona ntacyo bizagira n'ingaruka ku myanzuro y'u Rwanda ibyo batangaza bizagiraho ingaruka kuko ntibizubahirizwa ariko ikintu cyitwa cyangwa se ikindi kidasanzwe kizazamo nuko imbaraga za Lorenzo zo zitazatanga umusaruro cyangwa umuhate akoresha bitewe n'izi mvugo ubundi ziragaragaza ko ibyo bavugira i Rwanda babirimo 0%. Yego urakoze Mushakamba tukomereze hariya nyine mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo ingabo za MONUSCO zikomoka mu gihugu cy'Ubuhinde ziravugwa ko zaba zasubiye igicanga mu birindiro byazo abanyekongo batize igiye kumara iki nabonye bariho bavuga bati ziramutse zigiyeyo byaba ari ukutugambanira kuri 2023 ariko simbihamya ahubwo ngira ngo zarabafashije hari benshi zabitse hariya umuriro bateye mu bwiza barakubitwa bamaze iminsi hariya nyuma baje kuhava bacitse bakora urugendo rumeze nk'inzira y'umusaraba urarwibuka yenda tubatahazi zaragiye zimanuka hariya mugongozi zifata inzira igana amati
ngo ndahavuga mvunaguza yego zigeze ku ishyamba rya Gori bazambuka mu bice bya Busumba Kibarizo zikomeza iyo nzira ziza guhinduka mu bice bya Gira na hitwa hari hakurya muheto hitwa ndahibagiwe ariko ndibuze kuhibuka ubwo zihinguka muheto zitambika umuhanda wose ziragenda zihinguka urushebere ziza kuzazamuka iriya nzira yerekeza Rubaya byari mu gihe AFM 2023 yari itarahafata aho nari nibagiwe zanyuze zinwegihira zambukiye zaciye hafi ya Mukoto zifatagihira zambuka ahantu bita ikibugu ikibugu rero zambuka zijya ku muheto zica inzira yo hasi ku ruzi umuhanda uhari zihinguka urushebere bwana Mushakamba urushebere ni hamwe wazibonye mu ifamu zicaye mu biti ifamu imeze neza bazakiriye hariya bo barimo bazizimana ubwo abo zana abo mvuga bahagiye n'abarundi na FDLR na hipu ba ziriya ngabo z'abahinde zari zahishe hano yego rero abakongomani baravuga bati ese zigiye hariya ntizizatugambana kuri 2023 zizaba zigiye gukora iki ariko ubwo natwe turakibaza bwana Mushakamba se mu bushishozi bwawe urabona zigiye hariya zaba zigiye kumara iki hariya kuba zaba zigiyeyo zahoze muri operation Springbok irwanya M23 igatsindwa baba bagiyeyo nka maneko cyangwa nk'abanzi nk'ibisanzwe kuko si rimwe si kabiri M23 ishyira hanze raporo igaragaza aba Monisco bagambanira M23 rero icyo byaba bivuze cya mbere nuko baba bagiye Kichanga mu mugambi bashobora kuba baziranyeho na leta ya Kinshasa kugira ngo cyangwa n'ingabo za FARDC kugira ngo bagende batange amakuru usibye gutanga amakuru bakore n'ubugambanyi gusa ikiriho kidasanzwe nuko abajyanywe nabo mu Buhinde ntabwo ari abari abo muri bya bihugu biba muri SADC yaje kurwanya M23 bisobanuye ko M23 kuko kujyayo bagomba kubanza kuyimenyesha no kuyibwira izo ni nuza izaba ari amategeko babahaye amabwiriza babahaye bati mwaza mwagira ntidushaka wo muri bino bihugu ibyo birumvikana byaba ari byo ariko nanone ikindi ntabwo bajyanyweyo n'ineza bwana Sentama kuko yaba bakoresha bo ku ruhande rwa Monisco ndetse nabo bakorana nabo nta rukundo nta n'impuhwe bafitiye M23 nta nubwo bishimiye kuba M23 iri gutanga amahoro muri biriya bice ntibishimiye kuba M23 iri gukontorora biriya bice ikaba cyane ku mabuye y'agaciro aho Bintou Keita yavuze yashinze iginyo kurindi avuga ati miliyoni magana ngahe ingabo za M23 cyangwa M23 AFC barayinjiza rero ni ibintu byari bibabaje cyane ubona ko kuba baba boherejeyo zino ngabo za Monisco hari ikindi kibyihishe inyuma kandi kitari neza kuri M23 nibyo Mushakamba nta wapfa kuzizera cyane ko babonye twumvise Monisco ivuga ko igiye gufasha FARDC kuba barabyivugiye rero ikwiriye kugira amakenga M23 AFC ikwiriye kugira amakenga yaba bahindi cyane ko bwana Sentama harimo hanategurwa n'ibindi bitero simusiga bikomeye cyane reka tuve mu burasirazuba bwa Congo iyo ugiye mu kirere ugenda ni ibirometero biri hagati y'ibihumbi bibiri n'ibihumbi bitatu kugera ikisha bwana Mushakamba yego urumva ukuntu ari kure ubwo rero twagiye tugeze ikishasa ariko ngo hari umwuzure nk'uwo ku gihe cya Nowa nibyo bihuriranye na Kinshasa uko iteye ibintu byabaye ibindi urabizi Kinshasa ahantu henshi batuye by'akajagari ibyo ntitwareka kubivuga Kinshasa usibye ibyo gutura by'akajagari
n'ubusanzwe hasanzwe umwuzure w'umwanda imvura yoroheje iguye bisobanuye ko imihanda amarigore cyangwa se imigende itwara amazi yose yarazibamye rero ibyo ngibyo ni byatumye ni bituma umwuzure ufata indi ntera igihe cyose haguye imvura nyinshi ariko abaturage ikintu kibabaje nuko leta nubwo hari byo yatangaje byo kwikiza ariko yabitangaje nyuma y'induru n'igitutu cy'abaturage aho wabonaga leta itabitayeho bwana Sentama amakuru aremeza ko yari imvura idasanzwe ariko amakuru akemeza ko iyi mvura yo mu mujyi wa Kinshasa nk'umugwa mukuru ugaragaza n'ubundi ibigaragaza n'umwanda cyangwa se kuba ari umujyi uteye nabi atari uko wakakwiye kuba uteye nabi ahubwo kuko ari umujyi umeze nk'udafite nyirawo rero abantu babuze uburyo bajya ku mashuri abana abanyeshuri abarimu bajya kurema amasoko babuze uburyo bayarema bajya mu mirimo babuze uburyo bagenda ngira ngo twagiye tubona amashusho menshi abana mu yindi minsi bajya ku mashuri baciye ku mapombo cyangwa ku mpombo zitwara amazi z'amatiyo y'amazi zimwe nini bagenda baca hejuru y'amazi ubona ari ibintu biteye risque cyane cyangwa biteye impagarara ku buryo ubona umwana aramutse aguye yahura n'ibibazo rero bwana Sentama uyu mwuzure wibanza cyane muri commune Gobe ifatwa nk'umutima wa Kinshasa igitangazamakuru Radio Okapi cyasobanuye ko abantu benshi bafashe icyemezo cyo kuguma mu ngo mu rwego rwo kurinda ubuzima bwabo ab'imiti ikomeye abari bo bajya mu kazi abaturage bagaragaje ko imiyoboro y'amazi yo mu mihanda yangiritse yagize uruhare muri iyi myuzure basaba Leta Repubulika Demokarasiya ko gukemura iki kibazo kugira ngo iki kibazo kitazongera kubaho bagaragaje ko kandi batari kubona ubufasha bukwiriye burimo n'uburyo bagomba kwitwara muri ibi bihe bigoye ndetse nibyo bashobora kwitega bijyanye n'ubukana bw'ibi biza amakuru akavuga ko imvura ishobora gukomeza kugwa uretse ko benshi mu baturage batayafite urumva na makuru bihererana wagira ngo nta kijyanye n'ikigo cyiteganya gihe bagira ku rundi ruhande uduce twa Kinshasa dutuye mu kajagari turi mu byago byo kwibasirwa n'ibi biza kurushaho icyakora gahunda zijyanye no kwimura abaturage bari mu kaga ntiziri gushyirwamo imbaraga nk'uko bamwe mu baturage babigaragaje ku mbuga nkoranyambaga rero bwana Sentama kubera ku kajagari batuyemo kubera ayo mazi y'ibiziba yuzuye mu nzu zabo ari kwinjira mu nzu n'ibiki abantu bari kuvuga ko bashobora kuziramo indwara nka korera ndetse n'izindi ziterwa n'umwanda zikaba zagarika ingogo ikinshasa urakoze bwana Mushakamba nahoze mbona abaturage binubira ubutegetsi bw'ikinshasa n'ubwo ku rwego rw'igihugu muri rusange bavuga ko ntacyo babamariye iyo baza kuba bakora neza biriya ntabwo byakabaye biba bwana Mushakamba cyane rwose yego reka dukomeze rero tujye ku ngingo yacu iheruka hari amakuru amaze gusohoka ya kandi yanatangajwe na perezidansi yo muri Amerika yego iyo bita White House yabitangaje kuri 16 z'ukwa cumi ene ndabanza nsome inkuru n'inkuru n'ikinyamakuru RFI cyabigarutseho itangazamakuru yego inkuru iravuga iti iri mu cyongereza iravuga iti US President Joe Biden will travel to Angola in the early December bo perezida wa Amerika bwana Joe Biden azagira uruzinduko muri Angola mu matariki abanza y'ukwezi kwa 12 inkuru igakomeza iti rescheduling a trip originally scheduled for early October that he had cancelled due to Hurricane Milton in Florida, the White House announced on Wednesday, October 16th. Ni uruzinduko yari yarasubitse kuko yagombaga kuba yarujemo mu matariki abanza y'ukwezi kwa cumi
azamusubika bitewe nuko iwa muri Florida mu gihugu cyahitwa Florida ha muri leta ya Florida hari inkubi y'umuyaga yari imeze nabi irimo ikibintu aza gusubika urwo ruzinduko none azarusubukura mu ntangiriro z'ukwa cumi n'abiri. Inkuru igakomeza ivuga iti the Democrats had promised to visit Africa in 2023, a continent where a struggle for influence is being played out between the Chinese, Russian, and American giant. Uyu mudemokrate uriya mu perezida w'umudemokrate isezeranyije ko azasura Afurika muri 2023 umugabane aho hari intambara yo kugira ngo bigarurire ndetse Afurika ibe umugabane bafiteho ijambo. Iyi ntambara ikaba iri hagati y'Ubushinwa, Uburusiya aho bahanganye na Amerika, ibyo bihanganye bikaba bihanganye na Amerika kugira ngo buri umwe yumva ashaka kugira ijambo muri Afurika kurusha undi. Bakomeza bati but the trip did not take place. Icyo gihe rero yari yateganyije kuza mu kwa cumi mu ntangiro ntabwo uruzinduko rwigeze ruba kubera iriya mpamvu twavuze. Yego. This will be President Biden's first trip to sub-Saharan Africa. Uru ruzaba ruzinduko rwa mbere Biden agiriye muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. It will take place in the first week of December. Uru ruzinduko rero ruzaba mu cyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa cumi n'abiri according to the White House. Ibyo ni ibyemejwe na White House Perezidansi ya Amerika. Nana Mushakamba Biden agiye muri Angola kandi ikigaragara koko nk'uko babivuga ahangaha biriya bihugu byaba Ubushinwa, byaba Uburusiya, byaba Amerika usanga bifite ukuntu bifite akaboko muri Afurika n'ijambo hano muri Afurika bwana Mushaka. Angola tuzi ikirimo gukora uyu munsi, tuzi imirimo irimo ngira ngo tumaze no kubivuga. Ese ruriya ruzinduko hari icyo ruza kongera? Hari isano rwaba rufitanye yenda n'ibibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Bwana Sentama, ntabwo byabura bitewe n'uko iyo urebye uyu munsi politike cyangwa se ibivugwa ahantu hari inkuru abantu bakeneye kumva muri Afurika, usibye muri bino bihugu byo mu majyaruguru ahashyira uburengerazuba, hajemo kuba Uburusiya burimo bugenda bubyigarurira, birimo Nigeri, birimo bino bihugu bindi bya Burkina Faso ndetse n'ibindi bimaze iminsi bibamo amakudeta biyobowe n'abasirikare uyu munsi. Ariko usibye ibyo ngibyo nabyo uyu munsi bitari kuvugwa cyane, uyu munsi amaso y'abantu batandukanye ari kureba cyangwa ahanzwe muri Afurika y'Uburasirazuba, by'umwihariko mu bibazo bya Congo, aho Congo igenda ari konfuriri hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Congo, kubera ibyo Congo ishinja u Rwanda ndetse n'intambara zo muri Congo zidashira. Ndetse na none ntabwo biragoye ko hari umuntu waza muri Afurika ngo areke kugira uburyo ki akora urugendo ruri bugirane isano n'ahantu hashobora kumvikanamo u Rwanda, kubera ingabo z'u Rwanda aho zigarura amahoro mu bihugu bitandukanye. Rero n'izina rivugwa cyane. Rero Joe Biden kuza agamije kwigarurira Afurika agomba kuza aho azavugwa cyane, bitewe n'uko ntabwo yajya muri bya bihugu byo ruguru hariya, Uburusiya gusa nk'aho bwagize ijambo. Ariko rero agomba kuza kuri Angola, kuko Angola uyu munsi niyo ihanzwe amaso cyangwa iyo ikivugiwe muri Angola cyumvikana mu biyaga bigari. Ndetse usibye n'icyo ngicyo, umuntu wese ukeneye amakuru yo mu biyaga bigari abaza Angola. Rero
Angora iri trading cyane iri kuvugwa cyane cyangwa se amakuru yaho afite n'umutima ni nk'umutima wa Afrika y'Amajyepfo ndetse na Afrika y'Uburasirazuba kubera ubu buhuza bwayo ibyo rero bigatuma ibona ko nka Amerika igomba kwicara ikareba igihugu izasura uruzinduko rwa Amerika rukagira impact ku bihugu byinshi byo muri Afrika kandi uburusiya butarateramo akaguru cyane rutarakandagiramo ku buryo buhamye kugira ngo uwo bahanganye abamubuze kwigarurira ibihugu byinshi byo muri Afrika kuko nubwo Afrika iciriritse cyangwa ari bayibara nk'ibihugu bikenye cyangwa nk'umugabane ukenye ariko Afrika nanone numwe mu mugabane ufite abantu benshi numwe mu mugabane abantu bose ibihugu byose bihanze amazi kuko numugabane ufite ubutunzi kamere kurusha ibyo bihugu bindi nubwo byitwa ngo ni bihugu bikomeye ariko byose birazi neza ko ubutunzi bifite usibye wenda nk'ibyo muri Aziya nabyo bifite ubutunzi ariko byinshi nk'iby'Iburayi na za Amerika byose biza gusahura muri Afrika bwana Senama rero bakeneye ko bagumana Afrika bagumana ijambo kuri Afrika noneho urebye n'igihe ayisuriye urabona ko abikoze nko kuvuga ati ntazitwa ngo ntacyo nakoze cyane ko ari mu minsi ye ya nyuma kuri Afrika kuko uko byagenda kose nubwo bakomeye bakomeye kuri Afrika ariko bakeneye Afrika mu bundi buryo nubwo nyine baba badashaka kugaragaza ko ari umutima w'ibyo batunze urakoze bwana Mushakamba ngira ngo tugeze ku musozo ariko bwana Mushakamba umunota umwe yego ha ikibira dutambutse tutavuze ikibira ntabwo narara neza bwana Mushakamba neza ngo ikibira yari yarakiragije muramu ni bivugwa ko ikibira yakiragije muramu ariko ntabwo byakwizerwa kubera ko buri muramu wa perezida bakomeye cyane gusa nanone ntitwabisuzugura no gukomeza gushakisha ayo makuru ahubwo andi makuru hari nuko hari mirambo yabaruwe gera muri 500 irapakirwa ikindi ngo hari bamwe mu bari baratwawe bunyago bagera muri 17 muri 70 baraburiwe irengero mirambo yabo itari yarabonetse babashije kuboneka ariko nyine nta byinshi batangaje by'uko babonetse niba bari batwawe cyangwa se bari barajugunwe kure nta muramu we waba yaraguyemo nta gihamya kibyemeza gihari gusa biravugwa biravugwa ko muramu we gusaza w'umugore we yaba yaguyemo reka turakomeza tubikurikirane bwana Mushakamba ndagushimiye nshimiye n'abadukurikiye ndabifuriza umugoroba mwiza ariko kandi ntibibagirwe abatarakanda subscribe bakande subscribe gukora like nanone cyangwa se kwandika comments ibitekerezo byabo bakabiduha muri comments ntibibagirwe kubidushyikiriza babinyujije Muco Wacu TV cyangwa kuri radio televiziyo n'uri ya Masharifu umugoroba mwiza bwana Mushakamba mikoroni yawe yego urakoze bwana Sentama umugoroba mwiza ku bari badukurikiye bose bagubwe neza Imana ibane nabo murakoze cyane.